umuco. Inshuti muteze amatwi Radio Rwanda, namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu mugoroba uwase yishiriye ikinyoma gikomeza kumubamo, nyamara we yarazi ngo arimo arashakisha imibereho, ndetse ko ari n'ibanga rikomeye yahishe umugabo. Yewe bigera naho ashaka kwica ubukwe bw'umwana we kubera ko yari yarangije kumenya isano Andre afitanye na Allen. Ngaho nimwiyumvire. Niko Andre we Andre ko numva urimo kumamagara nkaho hari ikibazo byagenze bite? Ese mwana wa uri hano burya bwose? Yewe ndahari. None se hari aho wakekaga ko naba ndi? Yo mwana wa ko mbona ibyo ngiye kukubwira bishobora kukubabaza. Kuri sinarinzi kuri hano pe. Ibyo ushaka kumbwira bishobora kumbabaza? Mama ibyo ni ibiki? Niko Sandre ndakumva. Uriya mukobwa yawe ko mbona agiye gutuma babara mwana wa, kandi nge nahoze mbimubonamo kuva na mbere rwose. Ariko se mama ibyo ni ibiki urimo kuvuga koko? Umukobwa wanjye? Umukobwa wawe? Uwuhe se aho? Cyangwa urimo uravuga Rene sheri wanjye? Mbabajwe no kuvuga ngo sheri wawe rwose. None ataba sheri wanjye. Ukuri niba udashaka kwibabariza umutima, wareba ukuntu watangira kugabanya kumwiyumva mutariruka ku musozi mwana wa. Rwose ndabikubwiye. Niko mama. Ngo njye niruka ku musozi kuko nkunda Rene. Oya ntago byumva. Kubera iki se nge hari ikibazo mfitanye nawe? Rwose urukundo rwacu nta kibazo rufite. Ibindi rero uvuga ntago ndimo kubyiyumvisha. Cyakora birababaje kuba utanabizi pe. None se warene isaha izari hehe? Hari ubwo uzo hari? Ngo menya hari? Oya ntago byumva. None se ubusanzwe aho abari hose ni isaha iriyo yose uragira ngo ngombe kuba amazi? Menya ko aho hari izi saha ari habi kuri wowe hakaba heza kuri we. Urumva iki? Ariko ibintu uvuga nge ntago byumva rwose. Icyo uvuga ni biki mama? Ngo ni biki? Nakubwiye ngo nushaka utangira umwikuremo, naho ibyo mbaza byo sinzi ibyo urimo. Kandi abikubwiye. Waretse kuvugira mu migano ukambwiza ukuri koko. Kuko kutambwira aho ari mama. Ndagira ngo nkubwire ko izi saha yibereye ku mazi. Ngo ku mazi? Ari ku mazi yasohokanye na directeur we Joseph. Bakaba bagiye kumara no weekend yose. Uragaramye ngufite amafiance da? Oya ngufite mama. Kanye mwana we. Oya ntago nimo kubyumva. Ushika numva bivuze nko mu rurimi rw'amahanga ntago ibyo mbyumva rwose. Ubwo ntazo ni ushaka guharabika Rene uryo kuko ngewe n'ukuntu mwizera neza. Ntago ibyo yabikora kuko rankunda ndabizi. Ngo yasohokanye na directeur we? Ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka ntiyabikora. Ngaho da. Oya reka. Sibwo mindi uyu musazi. Oya ntago ibyo nabyemera. Ubwo se ngiye utekereza ko naje hano ngamije kukubeshya ko? Oya ibyo ntago nabyemera sinshaka kubyumvira. Ibyo nkubwira ndakubwiza ukuri kandi mfite ibimenyetso. Mama ndakubwiye ngo mbwiza ukuri. Urimo uragira ngo wumve icyo mvuga cyangwa uragira ngo urebe ukomera? Mwana wa ni kangahe nge ntinyuka kwikora ngo nkubeshye cyangwa ngo ukinishe gutya koko? Ngira ngo wabyise. Arene yasohokanye na Joseph. Niba kandi ushidikanyaho ubaza uriya mukobwa ucumbitse hepfo hangaha bakorana. Umva reka nkubwire mama, niba ari aho ku mazi uvuga bagiye nk'abakozi bose bakora muri kiriya kigo. Ntabwo rero yajyanye na Joseph nk'uko urimo kubivuga. None se uwo mukobwa nkubwire we ntibakorana? Ngaho jya kureba aba basore bo hirya hangaha ko batibereye mu rugo maze babaze niba hari icyo bazi kuri urwo rugendo. Ubwo rero yakubeshye ngo utaza kugira ibyo bibaza kuko yagiyeyo. Gusa nawe yaba agacucuye. Ubwo se yumvaga icyo kinyoma cyahama koko? Ariko mana yanjye koko. Kandi kuko hari nabandi bakorana nahoze mpura nabo simbyiteho. Ariko se wamugani ko yambwiye ko abakozi bose bajyanye nkaba nta numwe mu bunzi wigeze ajyayo. Ibi bintu wamugani ko nangiye kutabishira make. Si ibyo nahoze nkubwira se? Ariko koko abakobwa n'indyarya pe. Ukuntu nabanaga yitonda. Ariko rero najye n'ibintunguye. Dore najyaga mpura nawe na Joseph ari umucyuye va ku kazi. Ubundi hari ubwo nahuriraga nabo mu mujyi batembera nkakeka ko wenda baba bari muri gahunda z'akazi naho. Ariko rero ibyo byo byankuyeho ndakurahiye pe. Byankuyeho. Ariko none ibi ni bitangaza ndimo mbona cyangwa
ubu koko rene n'ukuntu mwizera nawe anyizera niwe watinyutse gutangira kubimukira gutya. Umuntu uzi neza ko turimo dupanga ubukwe none atangiye kunca inyuma gutya ntabwo mbyumva. Ubuse nitumara kubana bwo bizagenda gute? ngo mumara kubana ariko ye aka nakumira rwose. ubwo ukeka ko uri uzabana nawe nushaka ukure amaso mwana wanjye. Oya mama, Yesu ufite izo modoka uzajya umutwaramo uwo muzira kugendera ku itaka. Ufite amafaranga yo guhora umusohokana se nk'uwodere yitera iwera. Mwana wa nushaka ugabanya umuvuduko muri ibyo ngo ni imyiteguro y'ubukwe. Witonde rwose mwana wanjye utazashaka gukunda wikundira abandi kandi wenda hari benshi bagukunda kandi bifuza ko mwabana. Ndetse beza kurusha n'uri utangiye kukuragira kuriya nkaho uri itungo bashora babonye bose naho bashatse. Ariko kiraga izi ni inzozi ahari ngira ngo ntandi ndimo kukurota. Mama reka nkubwire ibyo uvuga simbyemeye rwose. Reka nze muhamagare mwibarise. Ayi wewe ubwo si byishima ari murumva yatinyuka kukwitaba. Mugani nibikira ariko numva wa mugani telefone atayifata bimeze bite? Bivuze se ushaka kurekera rwose atinyuma yahuye nta kwitayeho ariko reka nyisubizeho wenda wahasanga atari yayibonye. Umva noneho no kwimana noneho harayifunze ntayiriwe. Ariko kanakumiro pe ngaho da ahise ayifunga. Ubwo arimo aravuga ngo urimo kumurogo y'umubihizi byishimo yifitiye n'umuyobozi. Nibiki muka byara abakobwa aho urabazi haremi yewe ni nk'amababi y'igiti yerekeraho umuyaga yerekeje naho rero ifaranga ribayoboye baragenda. Mu gihe rero we ntaryo ufite ugasigara ureba uko bagenda. None watima ko nkora erega nanjye ubuzima nk'ubwo nawe unyuzemo mwana wanjye washatse wakwitonda rwose. Nyagasani mana yanjye none ibyo ndabigira nte koko? Umwana nikundiye nzi neza ko twizerana ni utangiye kunkorera mu minsi twitaga ya nyuma y'ubuseri bateri bwacu. Yewe are ni wowe koko umva mwana wanjye rwose nushaka ukuriye amaboko. Erega njye namubonye mbere mbona mutazashoboka nawe. Oya mama ukuri reka njya hacumbitse ndebe niba nta kibazo afite. Nina hamusanga bagenzi barambwira aho ari wenda bo barahazi neza naho ntumva neza ukuntu arare ni waba urimo kunkora ibi. Ariko ye ariko subwo ikindi kimenyetso ukeneye ni ikihe ko? Ntabwo nabyumva rwose. Genda waza kwishirira amakenga da mama. Reka ngende njye kwirebera ibyanjye ariko nsanze arare ni ukora ibiki. Nahita mfa ku bakobwa bisi yose nuko mama ndagiye. Yewe noneho ndabona Directeur Joseph umugambi yawukozeho neza. Nizere ko nta kidobyo uyamuraranye aho basohokeye rwose. Basi cyama akaza no kumutera inda. Noneho nkareba ko nazambabaze bajya bavuga ndire yatinyuka kuzimuha. Kabisa uwo mutima yaba yawukuye no kuntu muzi. Ariko se kandi ko nanone numva ibimenyetso biri kumuhamara. Hago reka nkwibarize ubwo urirwa hakanira ikikoko. Uko bize hari umunsi washiraga ntavuganye nawe kuri telefone none dore ndebera to weekend yose ntirangiye nimero yitariho. Uyu munsi kari konje ubu byari kugeza isaha atari yayisubizaho. Mbwiza ukuri yewe nanjye ubwo byanyobeye pe. None se umuntu uri muri konje sha warya koko abakobwa ibyabo namayobera gusa. Mayobera rabivu arene so nabareraga mu bagira imico nk'iyo rwose. None se ko nanagiye kubaza babakobwa babana bakanyibwira ko basohokeye ku mazi ariko ngo batazi uwo bajyanye. Ubwo urumva ko wamenya umubariza hehe? Ariko sa nta nubwo araguhamagara na rimwe koko. Yegorera ikira. Nibura nta no gukoresha n'indi nimero yenda ngo tuvuge ko iye baba barayimwibye. Reka nkubwire bayimwiba batayimwiba ibyo byose ni imitwe nabyo guhamagaza nimero yindi yo ntibirimo uretse ko nge nta na nimero ntazi nimo gupfa kwita. Nyamara ntiwamenya wasanga yaragize n'ikibazo bakayimwiba akaba arimo kuguhamagaza indi nimero. Reka ye ibyo simbyemera rwose ntabwo ushaka kubyemera na gato rwose. Kandi shareka nkubwire mama kuwa gatandatu nimugoroba bimbwira naramupingaga nkamuhindura umusazi naho burya ibyo yavugaga byari ukuri. Byabwo nomewe pe sinkwesha igitangira kubimbwira numva guri mu nkinisha. Ariko ye kuko siniyumvishaga uburyo arene rwose n'ukuntu akwizera yatinyuka kuguhemukira bigezaho. Mwana yanjye ubaka agahinda kuko ndagakizwa n'iki? Rene we genda agahinda ntese nzagakira.
ukuntu nabonaga nta wundi bahuje umutima mwiza kuri ino si. None to ndorera n'ukuri, ndorera ibyo nkoreye. Mwana nta kundi ni ibyo by'urukundo, n'ibyo nyine nta kundi. burya ngo kame ka muntu ni umutima we. Harabivuze. cyakora nanjye sinkubeshye rwose, uriya mukobwa namubonagamo umukobwa w'umutima kurusha abandi bakobwa bose nigeze kubona. Nuko babona inyuma ku isura, kandi n'abantu benshi rwose bamubona barabivuga pe. umva rero nkubwire Diego, nta mukobwa kuri ino si nzima nzongera kwizera pe. Ndabivuze ngewe Andere, uwo nizeraga ntanatekereza ko ashobora kumpemukira do. Ibyo nkoreye ntubireba. Ubu se ko nta wundi nabonaga bahuje ubwitonzi, hari undi nakongera kwizera koko nkawe? Mbwiza ukuri. shaho se ko ari uko imibiri yacu dutegeka, ntiwabaho udafite ubutekereza. urabirwanya ariko ugera ku gatsindwa. Yewe sinzi niba bizankundira pe. Ni ukuri nuko nagize Imana kuri uyu wa mbere hakaba konje, naho ubundi ndumva akazi kabane ntare kukabasha. ni ukwihangana mwana wa mama. Utihanganye wajya koko ngo iby'isi ni amabanga. Imana yadukinze ikintu cy'ingenzi, kuba umuntu atabasha kureba mu mutima w'undi ngo amenye icyo atekereza. Yewe ugira ngo siyo biza kuba bityo hari icyari kugenda. Wari kujya kubeshya umuntu akabamenye kare ko umubeshya. Mbese ibintu byose wari kuzajya usanga bivanze, ntawe ubasha kwizera undi kubera abona ibyo atekereza. icyakora kibyo ni ukuri. None iyo se telefone yawe numva ihindura mu mufuka. telefone se ntabwo uri kuyumva ko utayitaba? Reka nkubwize ukuri, numva nta muntu ushaka kwitaba rwose, bose ni abantesha umutwe n'agahinda numva nifitiye. ihanganire ureke guharanwa n'agahinda rwose. reba rwose uguhamagaye umwitabe. Ntawe nitabye. Reka wa mugani mfe kureba uwo mutesha mutwe. Ndebera none wari narampamagaye. Aragira ngo asezereho se ko yiboneye umunyamafaranga ugiye kujya mwitahora. Nagenda ariko nagende nanjye sineze kumwitaba. ugeze ngo iki? Ntago Arena araguhamagaye. Hanyimamagaye dore ngo mwitabe niba ari no kugusezeraho rwose ubimenye. nagende sinshaka kugira icyo numva. Ndabizi neza ko ari ukuntesha umutwe, nawe ibyo yakoze arabizi neza kandi arabizi ko bitari gushimisha. dore shengera inzira irangiza gusona n'imirongo yisubijeho. Niveho igenda, hamagara se hamagara mu iki. ihangana umwitabe rwose, cyangwa wiyizane njye mwitabe, sibyo? ngo ugira ute ngo mwitabe? mu kwitabira. akira mwitabe, njye nta mbaraga numva mbifitiye, ariko nakoya n'ubundi ibyo yavuga byangeraho. Mwihorere namenye ko namuvumbuye. ese ubwo wamugana arashaka kukubwira ikira? ihangana umwitabe. Reka sinshobora yewe. mbega siterese z'uyu munsi we. burya umwaka wawe uko ukomeje kubyemera, urambonera ishyano ry'umukobwa nyobora koko ngo rinyigire w'akaraha kajya hejuru y'amafaranga yanjye. ni igitangaza gusa. ariko ningende Joseph narasebye we, mbega ngo ndamwara nkakanura. yewe narasebye n'impamo y'Imana, maze ukuntu ubukobwa bw'ubu ngubu ari n'ubucucu bubi bukabashije kubikwirakwiza muri bagenzi bako. nuko mbona ko kwirukana bishobora kunkoraho rwose ntakabikoze, maze nkikiza ishyano. kubona umuntu w'umugabo njya guhura n'uwo nkoresha ntegeka nkumva nifitemo ikimwaro koko. ntacyo ariko ntacyo rwose ninde kandi. injira. mwiriwe neza muyobozi. mbese ni wowe wode? wiriwe nawe. ariko rwose ntukanyita ayo mazina rwose ngo ya muyobozi ngo ki, izina ryanjye nturizi ko ari Joseph. shyika aho ngaho ku gatebe rero. nuko urakoze. naho se wowe ibyo uvuga ukeka ko wadukuramo kuri umuyobozi, maze se umuntu uyobora ikigo kingana gutyo ubwo urumva rwose udakwiriye ibyubahiro byinshi hari ubwo uri nkatwe. reka burya icyubahiro ni icy'Imana,
yewe nawe cyacu ni icy'akanya gato. Hanyuma se amakuru ki? yewe ni meza. narinyuze hirya ahangaha hari umukozi narinje kureba. ndavuga nti sinataha ntasuje Joseph da. naho ubundi ni amahoro. mbese yewe ariko rwose ndabona we iminsi igufashe neza wagira ngo rwose ntuhahira hafi ahada. umubyibuho itote iki byose. ariko disi ntugashinyagure. oya ubwo uzi ukuntu muri ino minsi amafaranga yabaye ikibazo. umuntu yirirwa yahangayise atazi ngo ejo ararya iki, none ngo twarabyibushye. icyakora niba ibibazo bisigaye bibyibushye bwo nabyemera. ariko nawe urashyengaye, ibibazo se bibyibushya bibamo izihe ntungamubiri? si nk'ibyo byose se ndimo kukubaza. ariko Joseph nawe ubanza uzi kubika ibanga rero. ngo kubika ibanga? ibanga kise kandi noneho ra. ariko ubwo koko waretse kwijijisha. ubwo se ko wanze kutubwira inkuru nziza cyangwa nawe ushaka kuzadukorera surprise? ariko njye ndumva uri kunzimiza pe. mbwira neza se disi. cyangwa gahunda yarakunaniye ntiwagera ku ngingo. ariko wenda kwizera nta kuntu waba utarabikemuye. kobwa b'iki gihe baroroshye cyane cyane iyo watambitse ifaranga. nyabona tubwire inkuru nziza twishime kandi nawe utugurire njye n'uwase kuko twagukoreye komisiyo. mbese nibyo wavugaga? yewe bigenze bite se ko mbikubwiye nkabona wagira ngo birakubabaje? niko none se ntabwo gahunda yakugendekeye neza, cyangwa wasanze agakobwa ari agacucu nta gahunda nzima kagira? byihoreresha. uravuga ngo abakobwa bo ku ifaranga ni nka rukuruzi kuri bo? yewe we sinzi byakozemo. ubanza ari umucanga ahari rukuruzi ntiyikurura. uriya mbona kuba wamushukisha amafaranga cyangwa iki n'iki ntacyo bitanga pe, ntacyo bitanga. hari ni rwose. none se karagukaniye pe kanga kugira icyo kakubwira, cyangwa wagize ubugugu wanga kurekura ifaranga dore ko bafite menshi aribo bayagundira kubi? byihorere. erega intambwe igoranye ni iya mbere. ubwo rero uremera ukarekura menshi, ariko uyu munsi wa mbere warangiye ikindi gihe aragukurikira nk'intama y'imenyerezi. ibyo bireke. ntako ntagize narahatirije ariko byaranze neza. simbyumva pe. kuki utabyumva ariko? erega wenda umva wasuzuguye usa n'unyita umwana ahari. nkaho ayo mayeri yose cyangwa ubwo bwenge ngewe mbiyobewe n'amayeri arenze ayo ngayo. urumva ngewe ndayazi kandi ndayakurusha. narayagerageje biranga, ndahatiririza biranga, ntambika ifaranga biranga, ntambika urukundo ati wapi. gusa nagenda uriya muhanya yitera isheke. ariyemera ye. niba ari uko bimeze ko numva wasagowera. agowe gute se? oya nako ndumva umugambi utarimo kujya mu buryo nk'uko abishaka. erega buriya ntiyiyumva muri ya mukobwa habe na gato pe. azakora iki se ko nabonye akomeye kuba yakunze ra? ntanyanyaze banyanyaze ngewe do. narayamanitse. ariko nanone hari ubwo yashwana n'uriya muhungu bakundana kuko yumvise ko mwasohokanye kandi hakaba nta kimenyetso gihari cyemeza ko mutagiranye ibihe byiza nk'uko wabivuze. ubwo rero njye numva wasa gifite amahirwe ko ndere yakwanga Reni ashingiye nyine ko yamuciye inyuma. uvuze ngo iki wote? uravuze ngo mwavuze ko nasohokanye na Reni? yewe kamana, ubwo bivuze ko inaha bose bamenye ibyo nakoze? hari icyo bitwaye se? uretse ko nta na benshi babimenye da, nandire wenyine twabibwiye. nkarampemukiye no kuri wote. ngo nandere wenyine mwabibwiye? yawe ariko ubwo yobewe ko ibanga ryari irya babiri gusa koko. ejo birarara byatashye hano mu kigo nyobora. ubwo urumva koko urwo rubwa nzarukirane ko kode? oya rwose mbwira. ni ukuri mwaramenye
mwarampemukiye pe, mwarampemukiye, nongere mbisubiremo, mwarampemukiye, byagombaga kuba ibanga ryacu rwose. oya ariko rero ntiwaturenganya, mwarampemukiye. ariko se noneho uko numva ibitotsi bitangiye kunyibasira zino saha koko. mugaye amajoro ndimo kurara nasinziriye ntihangwa amahoro, ariko nagenda ari narampemukiye. akanyereza mesaje ngo kuki nanga kumwitaba n'ibiki byose. nyaguze koko baragwira, buriya se akeka ko ntamenye ibyo yankoreye. kandi siwe nkumangira noneho. injira. iyo mbiga amahirwe ngize sheri ndahagusanze. ese ni wowe? mbabarira rwose cyane. ako ubundi amakuru yawe sheri, ndanaguhamagara kuri telefone ntunyitaba. ubundi se ninde ukubwiye kuza hano ahubwo? ariko mbona utanyishimiye. ariko bashenyaguze muragwira ye. ubwo rero ubujijisha ngo namenye amanyanga yawe. iturize sha, komerezaho n'abakire bawe, naho ngewe undekera ubutindi bwanjye. ariko sheri ntibicyo uri kumbwira koko. hareka sheri, ariko wagiye umenya ko ubu babonwa n'uhagaze. ntasoni ni koko Andre, ni wowe uvuze utyo. nkure n'ikibazo ninshaka kugutabaza ngo uhamagare wange no kunyitaba, cyangwa nuko ngo nari nkoresheje nimero itari iyanjye. kuki se naguhamagaje yanjye ukanga kunyitaba? ntaga kukwitaba shano kuri umugome pe. none nyumvira nta no kumbaza impamvu naguhamagaye, nta n'impamvu yo kumbaza amakuru yanjye, nta n'iki. umva amagambo yose utangiye kumbwira, uranyongera akaboro gusa nta kindi. kuri n'ishyano ye. ariko burya hari abahanga burya babaho koko. ngwe kurira abanika kurusha uburakari. ubwo ari nge nawe ninde ubabaye kurusha undi koko? abakobwa b'iki gihe barabambwiraga nkabihakana pe. urabinyeretse kandi ari wowe nizeraga. njyewe gusa ijyanira iryo faranga wakurikiye rizaguha urwo rukundo naguhaga, nta kindi nakubwira. koko Andre, ni wowe uri kumbwira utyo koko? kubera gutyo urarese wirisa mu gitabo. wambabariye kuko ukareka kunyongerera akababaro mfite. kwa ko nari nsanganywe natewe na directeur Joseph Gahagije. ngo akababaro watewe nande? ariko shariko ubwo no kujijisha koko mwanza ari byo bavuze. wabuze se umunezero yaguhayera ukareka kubica ku ruhande. ko gatangira ukiriza. ariko akobwa muri ryarya ye. ubwo se mari rukeka kariyo yampuma amaso n'umutima ngo ntamenye uburyarya bwawe. itonde di. ndakubwiye ngo itonde. ndakwiriza iki? ubu koko nacumuye. cumuye iki? ubu bigeragezo muramura nabyo no kubera iki koko? yewe ubu nari nizeye Andre kwamba hafi, none dore nawe atangiye kunsonga. ubu buzima ndabuhaze pe. umva reka nkubwira Rene, umva cyakora Rene urankoze pe, urankoze rwose. ibyumweru bingahe byaburaga n'imyiteguro y'ubukwe aho twari twigeze bipfobeje koko. uratinyutse koko. ariko mbabariye ukanyumva Andre, mbabariye ko ko nkumva ibiki. ubu ibyo unyekera umbeshyera byose ko nashatse kubikubwira. shaka ko bembwera kugira ngo nkubwire uko byagendekeye. amaze gupanga uburyo uza kunyumeka ngo wumve yuko nza kubyemera byandereye. none naho nkubone ushaka kunyumva. nkumva se nkumva ibiki? ahubwo urarenga ukansongesha ayo magambo koko. waretse kunyongerera agahinda shiri, wambabariye koko kagahinda nakuye kugana bwanjye gake. ariko wakubona urira ye yagira ngo uri umutagatifu. ntacyo gute kugira ngo umenye ko ndengana koko? wambabariye ukanyemerera nkagusobanurira. nsobanurira iki? inyoma niko ushaka gusobanurira. ariko Andre, urabyemeye koko? urabyemeye directeur Joseph
ndwanije ubu siyo nagira inshuti nari kuba meze. Reka nkubwire ibyo wivugisha rwose urimo urato inyuma yawe atadutandukanye se none kare we wasanze yifitiye ifaranga uragira ngo bigende bite kundi nawe nyine warabyemeye ubwo nibyo wahisemo urumva komereza aho ngaho warabisema Andre mbabare nyumve basi dondana pfukamye n'izina ry'Imana ndapfukamye mbabarira mbarunegama ariko uyu mukobwa ra ubwo nk'ubwo hagize uca hano kuvuga gute cyakeka ko ngewe ndere ngo ukoze ibiki hangana uceceke cyangwa unasohokaho kugira ngo nteze abantu urumva nsohokera aha rwose Andre wanyemereye nkakubwira ukuri kose kuko reka nkubwire kugira ngo umuririre ahangaha unapfukamye gutyo cyavuba ubwira ibyo umbwira ariko utava hano rwose ugende mbabarira basi dore narekeye kurira nuko imbabarira mubwira ukuri uza agasanga uririra akagira ngo hari ibindi nagukoze barariye cyane rwose basi ugiye kwemera kunega amatwi mbwira gira vuba nyine uhita uvanga ujye Andre kumva dore uriya diregiteri yaraje ambeshya ngo we n'abakozi dukorana bapanze urugendo rwo kujya gusohokera ku mazi kubeshya ibyo ngira ngo urabizi nari narabikubwiyeho ibyo ndabizi wari wabimbwiye ariko nyine gusa nabyemezwa n'iki katari ibinyoma wambwira ko kubera ko bakodesheje bisi kandi mu myanya ya bisi haburamo abantu babiri ngo nzajyana nawe mu modoka ye uzi umva atari gahunda mwari mwaraje gupanga nyine sayinogeshe nawe ukabyo ubwo rero ngiye ibyo kujyana nawe nta kibazo nigeze mbigiraho numvaga rwose ari ibintu bisanzwe ngo natangajwe ngo twagezeyo nkategereza ko abandi baza hanyuma ngaye nibwo nawe yahise amishurira ko ari wari wabipanze kuko yashakaga kunsohoka ndabyumva nyine ubwo mwahise mwirira ubuzima ntacyo mwikanga oya ni ukuri yanjye maze nawe uratuza uti faranga rya diregiteri ndaje ndirye naho umutindandire yazagwa iyo ntazi yishwe n'akabariro muteye ntabwo ari byo ni ukuri pe ntabwo ndi kukubeshya ngo se koko mani ibyo bintu ni ibiki ibyo bintu ngenda nabikora kuko Andre wanditse kumbeshyira ko kubeshyira ngaho komeza yewe komeza umbwire nuko ubwo nyine akimara kumbwira gutyo nahise nivumbura nyine nshaka guhita nigendera niko kunyaka telefone yanga kuyinsubiza hanyuma mbonye ko nta kundi nabigira ndayimurekera mpita ngenda ariko rwose ibyo bindi byose unyekera si byo Andre ni izina ni ukuri kw'Imana nimbe Andre reka kurahira ibindi komeza umbwireho ako Andre nakoze iki koko mbura umuryango mbura n'umuvandimwe n'umwe nasigarana uwo gutakira byibura ariko nakubujije kurira ahangaha nari mfite niziye ni wowe unyimye amatwi koko Andre ako kuki Imana yakunze ko njye nsigara kuri ino si koko kuki itaretse ngo njyane n'abandi ihangane wikomeza kurira hano ari niwe rwose utuzi ngaho mbwira neza noneho guteza amatwi tuza wikomeza kurira ngaho mbwira ngo uteze yombi noneho ubwo nyine nagizwe n'umwana twiganye amahirwe nagize nuko nari nkibuka nimero ya telefoni mu mutwe ubwo nyine nashakishije uburyo namuhamagara kuko nari nzi neza ko atuye muri ako gace maze arankundira araza aranjyana ndari iwabo ibyo nibyo ni ukuri nibyo Andre none ejo nibwo yanantegeye turaza maze nawe twarazanye niba unabishaka uze mukwereka ari hariya ku macumbi yacu azasubira iwabo ejo kari binjira ayiwe mumbabarire niba mbarogoye oya nta kibazo wigira ikibazo n'ubundi naguhaye karibu Andre
ndakumva. nkiza hano ngo ndebe uko bimeze. Narinyuze aha mu kanya numva ijwi ry'umuntu urira rintera impungenge. Nuko hari amadokima nyine yihutirwaga nari nkiriye umuyobozi wacu nkabura uko mpita mpaza. Yewe nta kibazo gihari ariko. Nta kibazo. Amakuru se yawe are? ni meza. Ni meza kandi mbona ubabaye. Oya mwihorere Diego. Mwihorere rwose. Turaza kuvugana. Okay. Sawa reka mbe ngiye none ubwo turaza kubonana. Okay, sawa ngaho genda. Andre, Ndakumva. mbabarira uze kumpa umwanya wawe tuganira utari mu kazi, sibyo? Umwanya se? Nifuza ko twaganira birambuye ndakwinginze. Mbabarira basi ngusaba akantu kamwe. Hagati ubwo. Mbabarira nongere nguhamagare sheri. Urabinyemereye? ubwo rero nawe urabyumva nuko bimeze rwose de. ni ukuri numva uriya mutwe wari wapanze na diregiteri Joseph nta kizatuma byose bitagenda neza. gusa ngewe binyeretse ko Andre na Rene bakundana by'ukuri pe. bakundana by'ukuri bagira bate ntibizakura ko bafitanye isano kandi ya hafi. Ikindi kandi nanone ntifuza nuko byamenyekana kuko byankoraho. Ubwo rero ngomba kubona uburyo batandukana hato n'ayo mahano batazayakora. none ubwo urabigira ute kubona uriya Joseph yabaye nta kigenda ntabashe gusohoza umugambi nk'uko wari ubyiteze? rwose ngira ngo wabibonye ko Andre na Rene basubiranye. Reka byo rwose ejo narabiboneye baganira neza baseka nkaho nta kibazo bigeze bagirana. wisubiriramo nanjye nanabyiboneye. Mana yanjye we, ubu se ukuri nahishe imyaka irenga 20 nemere ngo ushyire ahagaragara cyangwa mpemukire umwana wanjye. ubwo rero urareba ikitazaguteza ibibazo cyane aba aricyo ukora. Ikihese sha wa muntu we nkubwiye ngo hari igitekerezo cy'icyo wakora naba nkubeshye pe. ariko we reka nkubwire n'ubundi ku bukwe bwabo bwegereje uwabareka bakabukoraho kugira ngo nifu ikindi no kuriya musaza wa Rene wari imyaka 35 ukatiwe haracyabura 10 yose aho gupfa none sinapfa ejo. ubwo ukemera Rene akanongorwa n'umwisenge neza we cyane rwose. niba ari nubwo bwa mbere byaba bibaye ibyo n'ibindeba. icyo nashaka ni imiserero nshobora guterwa na Juvenal ngo naramubeshye. Ikindi ugasanga mbabaje umwana wanjye kuko nanze kumubwira ukuri imbere hose kandi mbizi neza. ndumva ari urundi rugamba pe. ariko rero imyaka 10 izabishize ari n'abana na Andre ntabwo ari miki. Gahize nashaka azaza avuga ukuri ibyo bizaba bimureba rwose. Mpamya ko bitankomerera cyane nkuko byankomerera biramutse bimenyekanye nanone. ese nk'ubwo ugize ibyago ukabona ararekuye imyaka 35 itarangiye? Ibyo byo ntibishoboka pe. ubu si imyaka 25 ntishize. ubwo se ukeka ko waba atararekurwa mbere hose yaba ateze kurekurwa maze iyo myaka yose? ibyo ntibishoboka rwose. sinjya numva hajya habaho imbabazi ku bagororwa se. wasanga nawe hari zizaboneka maze nawe akarekurwa. kareka ibyo byihorerizo n'indoto zawe rwose. ahubwo reka mbe mpaye amahoro umwana wanjye n'umukunzi we maze bazibanire sakindi zabibyara ikindi. nzaba ndora ngaho nibereye da. gusa nongere mbivuge uriya diregiteri ni umuswa pe. ntukanyibutse uriya nkayoberwa impamvu anganye kuriya nta mugore arashaka naho nuko atishoboreye. umuntu arabona imboga zikamucika kanuye pe kandi zamwizaniye koko. mana cyane umujinya buriya. yabaza ariko umuntu wari wasohokanye n'umukobwa ari babiri bonyine ari nawe wari wamwijyaniye mu modoka ye. oya ubwo we ntiwamwumvise ukuntu yavugaga ngo wapi ngo yampakaniye ngo ahita yivumbura ngo ntiyamenya aho yerekeje ikintu cy'ikigoryi. ahubwo se ngo ntiyamusigaraniye na telefoni ngo arebe ko wenda yakwisubiraho bikarangira telefone ayimurekeye. ewe urebye n'urwenya pe. ese buriya mu kazi baraza kujya barebana bate noneho? buriya yaragayitse pe. cyaragase nubwo amuyobora ntazongera gutinyuka kumugera imbere. ahubwo se buriya ntiyabwiye abandi bakorana ibyamubayeho wa ako se wamugana ubwo ntiyabivuze mu bandi bakozi. yaba abaye urw'amenyo mu bakozi ayobora ndakurahiye. ni ikigoryi kiri aho ngaho gusa.
rwose juvenal urashyengaye. oya si nkubeshya ni ukuri rwose nyiramaze kubona ko abantu badasoma agacupa bagowe. cyokora dagakomeza ikiganiro burya. ubu si iyo tuba nta kintu turimo gusoma ntituba twarambiwe kare cyane. kare cyane ahubwo uretse n'ibyo rero buriya wowe nuko utarashaka umugore wajya gutera ibibazo wumva ubwonko burashyushye. iyo bigenze gutyo rero uhita ureba aho winaga ugashyiramo imisa nk'ingahe. urumva ndakurahiye wigira mu zindi ntekerezo by'umugore bikagenda buke buke. kandi bavuga ko iyo wanyoye ariko utari umujinya bigatuma wanateza umutekano muke juvena. reka da abo ni babandi bazivuga uko zitari bazisebye uko bishakiye. ikindi kandi ibyo bikorwa n'umugabo uzi ubwenge ntabwo ari nka wa wundi wumva ko gukubita umugore iryo shema. urumva kandi mu by'ukuri ari ukugira ngo uwo mujinya ugende pore pore utavaho uteza umutekano muke wahoze uvuga. mbese burya yewe ndumva barushinze rwose mufite egisperiyanse pe cyane. twarakamiritse ntacyo watubeshya rwose. ntabwo muragera ku cyo bita ubuzima bw'isi sha. ariko byose ni ubuzima da. nta kundi tuba tugomba kubyakira. ubuzima burya ni ukumenya uko tubyitwaramo ntawe duhungabanyije. ariko se deregite tugeze ryari koko? uburega imihogo twarahagije ngo wenda twatwereka umugeni tukanisomera ku z'abageni none ndabona amaherezo ari ugusubiza amerwe mu isaho. ariko ikintu ko abantu benshi baba bakimbaza niko ni ukubera iki koko? ntibyo reka ndakuze barandambiwe. nukuri nibyo reka bajye bakubaza. buriya iyo tubona imyaka yakujyanye kandi tuzi neza ko ntacyo ubuze ku bijyanye n'agafaranga bidutera ikibazo tukibaza impamvu rwose utinda mu mayira kandi aharuye. oya juvena muri ino minsi icyo kintu si icyo guhukira pe. njya nitegereza abambanjirije nkabigiraho byinshi. hari ibyo rero mbona binsaba kwitonda ngo hato ntazagwa mu ruzi ndwita ikiziba. cyakora aho watekereje nk'umunyabwenge nawe pe. nibyo da. muri iki gihe ibintu byinshi byarahindutse ntiwamenya da. wagira ngo isi iri hafi ku mpera yayo nk'uko njya numva abanyamadini babivuga. si uko rwose ubu ni ukwitonda ukareba uwo muzarushingana uba ugukwiriye rwose ngo hato utazicuza ubuzima bwawe bwose. nibyo rwose da nibyo pe. yewe joseph we twahugiye mu kwiganira n'aka kabyeri kawe nibagirwa ko naninje kukureba. ngasomesha reka nkawe rwose. nekoze uti nibagiwe. yewe none se ubu ntitwabonanye tukaba turimo no kuganira. aya yewe si icyo nshaka kuvuga diregite. muri ino minsi umuhungu wanjye Andre afite urubanza kandi nawe rwose nk'umuntu w'inshuti numva ntagusiga rwose kandi numva azanagusaba ubufasha. ngo afite urubanza? urubanza kisera byamugendekeye bite? oya si ikibazo joseph we. dore agiye kujya gutera igikumwe ku murenge we n'umukobwa yakunze. uriya nyine uriya ukora ku kigo cyawe witwa Allen. ngo iki? kure gutumwe se ntabyo wari uzi diregite. ahubwo rero uko byanangaje kubona umukozi ukoresha agiye kurongorwa ukaba utabizi ngo uzanamushyigikire. yewe nari mbizi nako ntabyibukaga. bibaho da. erega buriya nsigaye ngira akazi kenshi ku buryo ibintu bimwe na bimwe cyane cyane bitajyanye n'akazi ntapfa kubyibuka rwose. kubitekereza birangora kubera mba mpugiye mu kazi cyane. niko biri rero. nagira ngo rwose ntongere nkwibutse kandi nanagusaba ubufasha. ubuhe bufasha se? nagira ngo uzanyemerere uze ubantware muri iriya modoka yawe
rwose nabonye ari igitangaza muzo nabonye muri kano gace. cyakora cyo wihangane kuba nsa n'ugusabiyemo intwererano ubenyemere rwose kandi ndakwizeye pe. ngewe rero urabizi ko nubwo ndi umushoferi zo ntwara atari izanjye. nikose kuko numva uriya munsi ubumura rwose nyine narabitekereje ko uri umuntu w'icyubahiro. nzakuzirikana mu birori rwose nta kibazo uzagira na gito. kandi nanone umwana wanjye amaze gukura nawe ariyubashye. ibirori nzi neza ko nabyo bizaba byiyubashye pe. birumvikana byo. naho ubundi rwose nakagusabye waba utazaboneka ukayiniza nkaba ari njyewe ubitwarira. ariko nawe uri umutumirwa kandi sinatinyuka kugutwara muri tagisi. ntabwo nagutwara muri tagisi izaba itwaye abandi batumirwa. kuko urabizi ntabwo muri ku rwego rumwe. nizere ko rwose unyemereye pe. naho ubundi uriya mwana wanjye ndashaka kumushimisha kuko ari we wenyine mfite. gusa namushimishije nazashimisha nde wundi koko. ariko sha Diego we ahantu mbwira ndeba ishati niye ko nashatse nahabuze. ariko ibi ni iki koko? nakubwiye ngo genda uzane ishati ziri hariya hanze ku mugozi aho ngaho. wageze hanze ko kubura imyenda ku mugozi cyangwa nawe ntukibona sha? apo wavuze hanze aho nimvira hafi aho ngaho kabisa. ubonage nashakishije hafi aho ngaho umbwira mpabura ishati. ariko rwose kusekaze niko byagenze kabisa. uru rw'amenyo kabisa. uravuga ngo ntukibona none nsanze ikibazo ufite atari ukubona ahubwo ari ukumva. ntacyo ubutaha nzajya mbanza mvuze ingoma numve ko ibyo navuze wabyumvishe neza byakugezeho. genda sha ikibazo ni uko numvise neza nawe ubundi ndumva kabisa. aha ngaho genda uyizane rero nayo tuyigorore. aya mapantaro yo ndayarangije. wareka nyizane si hano hanze basi. wese nyizanye kabisa ndayibonye bwana ndayibonye ngiye kabisa. nawe icisheho neza urumva ifata umukunjo wa wundi mwiza wenyewe kabisa. ibyo ntabwo ari byo mbwiriza muke bana kabisa. gusa ariko uyu muhungu tugomba kumwambarira nta mikino. lazima ikibazo ni uko ndeba tuzarimba kumurusha. niyo ndabona ari twe tuzaba twaberewe kandi ari twe tumuherekeje. imaze we ariko ntibyashoboka. gusa natwe tugomba kuzabonera we bana tugatambuka neza wenda wasanga mu bakobwa bazaba bamuherekeje tubabonamo ebana bacu natwe natwe tubona abandi bakobwa beza natwe. ariko nyumvira ibitekerezo yifite. oya nibyo kabisa. hariya biragoye rwose kuhakura umugeni. lazima. ubwo se wahita uroba utazi ngo uyafitiye imyitwarire. tuzagerageza kabisa. ushobora kwibeshya ngo uraroba wizeye ko ufatishije ifi ukabona uzamuye ngo nabwo ryasha maze kakwereka ibera kandi si ukumutesitinga basi. amakenga yawe ntazatuma uhambara umukara kabisa. dore mpora mbikubwira buri gihe. ubwo ze uzaguma muri ibyo urumva bwana bizarangira ryari. erega hari ubwo wasanga niyo ngo ushobora kuyirera ukayihinduramo ifi bwana. ndabesha. reka nkwihorere da. ngaho buzinga ayo mapantaro neza dore ndayarangije. ariko niyo yayo kabisa natwe twiteguye kare wana. ariko kwiteguriraho si byiza. twagerageza. ubu munsi nugera nta yindi nzitizi nyine izaba ihari. maze duserukire adrenaline rwose tubanywere kabisa. wahora n'iki kuzaba umbona wana. nibyo nakubwiraga uriya munsi njye ntuzansiga kabisa narambagije uwange. erega imyaka irimo kudusiga nuko wembi kubwira ukiraza i Nyanza. nakubwira iki rwose uzakora uko wumva. aho bose hano muri geto yawe nta muziki ubwiramo ngo nangere nitoze kubyina sha. maze nzababyinishe bagire ngo niba abandi bo muri TV. imiziki yose sinyibuze rwose. cana mpure aho ngaho inyuma yawe aho ngaho ngaho ubyine nakubwira. nahabonye bwana ntureba se ahasigaye reka sasa ntangire nitoze. urambona ari natangiye nitoze ubungunje. kuri konseka se ahagoze mwana utangiye kuzeka se ngiye kubyina nabyo nzi. andi ubuwe nta no kunyeganyeza wishobore ariko wansetse byacitse.
reka nitoze nzababyinisha abana bwana wigaramiye aho ngaho kabisa mu minsi mike nawe nzaguha invitasiyo bwana nzaba ndeba ko utagira isoni kabisa ndawucanga ndawumena njyewe kabisa njyewe urumva icyo nseka si ukuntu ubyina ahubwo ndaseka izo ndirimbo urimo kubyina ninde zakubwiye ko hano nk'ahari baba babyina indirimbo zidunda gutyo guteze oya baba babyina indirimbo zigenda gake gake kweli mbese z'amasiro gusa idunda nk'ibyo rwose nibyo muri kazaro za zindi bita ingwajira mu kabari bwana ni kweli kabisa nibutse ko ari utw'abakobwa beza bakunda kubyina maze mukajyana mu njyana mukajyana mu njyana kabisa imwe yahaye reka niyo mubinyanye kuriya nyuma y'igihe urukundo rwaziye siko bimeze azahera ko utazibagirwa ko waje uherekeje Andre mbaze ugata ubwenge bwana we wangu nange ndi mukuru kabisa cyakora nagenda Andre kabisa aguye ahantu heza pe aguye ahantu hashashiye bwana uriya mwana ndamwemera mbona ari imfura y'u Rwanda kweli aho ntubeshye rwose yigira we nibyo kabisa ntabwo mbeshye nubwo muri ino minsi habuze gato ngo iby'urukundo bivemo agahinda ariko ubundi uriya mwana ni mwiza ni ukuri iyo nibuze kariya kantu usubiza amaso kuri Joseph umukoresha wanyu numva binsekeje kweli binsekeje cyane cyane ariko se koko atiyemeye ngo nuko afite ifaranga yabonaga ukuntu Andre na Arene bakundana koko ashobora kubatanya ikwacara arifite ariko hayibezekane kabisa cyakora nagende yahataye baba pe nubwo bitarakwira hose warabibonye nawe ariko umunsi byamenyekanyisha ikimuharo sinzazagikwisa ni hatari kabisa mbona uriya mugabo yarabaye feke kabisa feke sana feke ariko uretse ko mbana nabona wagira ngo ibyo bakobwa byaramuhishe ni gute wambwira ngo umuntu agejeje iriya myaka yose nta mugore arazana kabisa kandi ifaranga ye bwana rirajejeta shaje usigaho rwose amafaranga siyo yubaka urugo nagatanga hari undi umuburanira ariko ntukumve ibintu uko bitari ukeka se ngo nubwo Andre byamworoheye uribwira ko byakorohera buri wese kubona umukobwa w'umutima nka Arene oya rwose bwana ibyo burana byose simbyemera kabisa nda mpamvu nimwe wambaye anyemeza ukuntu Joseph agitegereje kubona umukobwa mwiza w'umutima ariko ubona iriya modoka yonyine afite itatuma byose byikora cyane nuko atari ngiye ngo wirebere kabisa wayigutiza ikoze ko nari nibagiwe di ntibutse ko hari umukozi wigeze kunzanira ibaruwa yayivanye munsi y'urugi ariko akeza gaseko n'akabi koko iki si igitangaza koko muri monde digitale hari umuntu ukoresha uburyo bwo kwandikira akoresheje ibaruwa yawe mfite amatsiko yo kumenya ikirimo pe maze ndeba uyu muntu rwose usaziye muri analogue none se uyu simbona ararenira ni niwe wanyandikiye ibaruwa cyangwa kumona se yamaye reka niba icyanditsemo yaba yisubiyeho se baho ntibishoboka ko yaba yisubiyeho amaye umuntu uratera igikumwe uyu munsi koko reka nsome numve kuri Joseph umuyobozi wanjye mwandikiye ngira ngo mbere na mbere nkwisegureho kuko nzi ko ushobora kutakira neza iyi baruwa ninde se babikubwiye wowe kameze nsoma nishimiye kugutumira mu munsi mukuru wanjye aho nzaba nsezerana imbere y'amategeko n'umukunzi wanjye w'ibihe byose Andre ariko abantu babaye batera ubu si ni invitation iyi baruwa yerekejwe na invitation burya bwose sereka ndebe noneho
ndabona hano irimo mwibasha da irimo da kankomeze ariko njye nahisemo kukwandikira iyi baruwa ngira ngo mbonereho nkubwire niba atari ukukwibutsa ko burya amafaranga akoreshwa n'umuntu ariko atamukoresha yo ubwayo. Ikindi kandi akazi keza cyangwa umwanya mwiza w'ubuyobozi umuntu abigira kuko afite ubuzima mbere na mbere. Nagira ngo nkubwire ngo urukundo ntirugurwa. Iki n'utwuguruzo n'utwugarizo. Gusa mbabarire sindi kukwishonguraho cyangwa se kugucyurira. Kari we yahikiye njyewe ntasoni ntunyumvira ino nshinzira ntanyumvira ngo aratinyuka kuko akanyurira. ariko buriya kibonyemo iki koko buriya kuko umwirato koko awuterwa n'iki koko umurenga utera kwinshi pe. Urabona akagoryi nka kariya koko ngo kanyivugeho ayinyombya koko bigeza uretse ariko ubose kandi ninde ukomanga. Injira. Muraho bose. Bite sha higiro we. Ni biza kabisa. Amakuru se ko mbona wambaye neza sha. Erega nanjye iyo nakarabye ndacya kabisa nkambara neza. Uze ko wagira ngo uri muri yambura ubukanishi. Wapi. Wakubona umeze utya rwose ntiyakeka ko wirirwa munsi y'imodoka ukanika. Niko. Uze ko wakwicaza mu biro bya minisitiri rwose nta wagushidikanyaho. Nawe nkabiriza kabisa ndabwo ariko bimeze. Bimeze bite se shako mbona wagira ngo uraserutse. Nibyo wabimenye rwose kabisa. Ahubwo ni nazo gahunda zari zinzanye hano. Usohokeye hano se sha. Oya ariko nyine Juvenal arambuye ngo uze ngo urebe kuri ya gahunda yo kumutwarira abageni. Arambwiye ngo yaguhamagaye kuri telefone akubura nibwo guhita nyereza ngo nze nkwibutse. Nicyo kinzanye kweli. ngo gahunda ki niko none ze boss ntabwo ze mwari mubiziranyeho kweli. yewe nabyibukaga ariko nyine genda umubwire ko ngize gahunda itunguranye kweli kandi yihutirwa. Ni gahunda y'akazi kandi rwose sinakareka kuko ni ingenzi cyane. Bihangane pe ni ukwihangana. Wallahi ndumva ari ibibazo. Oya si ibibazo sha. Wowe genda ubabwire gutyo. Bana biramuhabana kabisa. None se ubu nareka akazi urumva bitankurura ingaruka nyinshi koko. Ahubwo nyaruka ubabwire bashaka ukundi babigenza. Nanjye reka mpindura imyenda ngenda ubu ndategerejwe. Bana ndumva bitoroshe kabisa. Nyine ntabwo byoroshye. Ariko rero ihuta udatuma bakererwa. Genda barebe uko bashakisha ukundi babigenza. Sawa kabisa reka ngende bombo areba yiyaranye. Ni biki koko? Mushenzi kazanye shongoreho gutya nindangiza ngo nge kumutwara ngo agiye gusezerana. Mba ndoga data wambyaye. Sinarenga kugasuzuguro yansuzuguye namusohokanye ngo nindangiza musubize mu modoka yanjye. Naba ndi igicucu kibi. Data azabe yarabyaye mbwimoka. Ndabiretse wenda habiki kizaba nzanka umuti ngewe. Ahubwo wamuganire kamete mvi nangaha muri ibi bice hatagira nuza kumbona akavuga ko nangiye ubusa. Ahubwo se ibi bice by'ino baruwa bijyane mu musarane ki? Oya reka mbijyane mu musarane cyangwa mbitwike hatazagira ubibona. Ahubwo neke cya invitation singishaka. Soni suzugura mbenge ndangiza ngo nimutware mu modoka wanjye toka. we urabona ukuntu Andre na Rene baberanye sha
ibyo byo baraberanye pe gusa ndi kwibuka ko bagiye gukora amahano nkumva ndasubiwe ariko nanjye nta kundi nagira ubundi se hari icyo bitwaye iki kizaba nzamuti cyakora nanjye ndimo ndabyibuka nkumva aho kuri kuzamenyekanira bizaba ibindi ndakurahiye icecekera muvandi gusa nimbona basezeranye ndaba ntujeho naho igihe gahiza azarekurirwa saa kindi zaba icyari kindi kandi hari ubwo nanjye naba ntakiriho cyakora niyo mahirwe ufite pe buriya nanafungurwa bazaba barabanye ntibazaba bagitandukanye uzaba wikuyeho ko ushobora kubabaza umuhungu wawe mu gihe ananiwe kubana n'uwo yakunze kubera isano bafitanye ubwo nyine nawe uzasigara uhangana no kwikiranwa na Juvenal sinzi niba tuzakiranuka gusa wenda aho kugira ngo bisangwireho icyarimwe byaruta akaba ariwe mpangana nawe gusa kandi imyaka tumaranye ntitwatandukanywa n'ibyo na cyane ko nawe ubwo atabyara gusa ahubwo twari kwihanganira kubaho nta mwana tugira ibyo byo ni ikibazo cyoroshye ahubwo se we kumva n'uwo mushyitsi areni yatubwiye ko ari mu bari bumusinyira atinda kandi mbona turi hafi kugerwaho nanjye ubwo nategereje byanyobeye gusa mu kanya numvaga bavuga ko ageze hafi ariko n'ukuri bariya abana baraberanye pe dore na Juvenal arahageze kandi ariwe twavugaga ugiye kudukerereza ega abagabo ntiwabishinga ibyabo se ko babikora bihuta cyane niko se ko munyitegereza cyane muri kureba ukuntu mberewe se aho ho ntubeshye pe wagira ngo wasigaye mu rugo ufite ukwitaho gutunganyiriza imyenda ndakurahiye ahubwo se ugira ngo wahaguriye siho warabyitondeye pe nibyo reka ubu se nari kubura kwambarira neza umuhungu wanjye nkazambarira nde wundi koko nkazambara nde wundi ntagira ubu se najya nambara neza ari uko natumwe gusa n'umuhungu wanjye rwose ngomba kumuha agaciro kuko ni ikinege gusa umugabo bita Joseph rwose namugaye pe urabona ukuntu dukerereje n'ukuntu yaranyemereye ko azantwarira abageni kweri bikaba birangiye amakaniye ku munsi wa nyuma ariko ibyo biguma kubigarukaho rwose yahemutse ikizima si uko twabashije kugera hano kandi yakubwiye ko ari gahunda z'akazi zamutunguye ubwo se urumva yakwica akazi ngo ni ubukwe oya wibitindaho ariko wamugane kuba twabashije kugera hano birahagije reka tureke kwitera umwanya dutekereza kuri ibyo nta kundi ariko nzabimubwira ko yampemukiye rwose ahubwo se ko mbona aba bana badutindiye kuko uwo mushyitsi wabo wabona atababeshye bakaba bagumye gutegereza mwihangane ariko bambwiye ko ngo ateze moto mu kanya gato rwose arabageze ahangaha ibyiza duhite tubyinjiramo ariko ubanza atari wowe uri burote ibirori bitangira amashari nkawe se ahubwo reka njye konferisita mu modoka sheri harya nakubwiye ko waberewe nukuri wambaye neza kurusha ibindi bihe byose gusa ntiwumve ko ikindi gihe uba wambaye nabi ahubwo uyu munsi bwo nukuri pe urawusa pe ukwaho rwose ariko shiri ntabwo nkurusha rwose uguze ukuntu ndi kumva nakugumishaho amaso gusa ubundi nkaguma nirebera ukuntu wambaye neza usa neza byose mbese yewe ibyo nawe urivugira ngaho Diego naturebera uwaberewe kurusha undi natubwire mumbabarire rwose iyo kizamini cyangwa kubera iki se ndabizi ko nta wabyemera mvuze ngo ni kimwe ku kindi ntabwo dore kuvuga gusa byo murakeye pe nanjye ndaza kubaririmbira mvuga ngo abo twategereje ibihe byose baraberanye ariko imana izabihera umugisha ariko ukagira ibana ariko nawe ntiworoshye Diego ntabwo woroshye pe iyo utivumbura ariko uzavamo umuhanzi nyawe pe ahubwo ndiwe ubwo se hari icyo utumva yewe niko si muto urasanga ari wa musaza wujera reka turebe ndabona ije hano yewe ariko uretse abanza kurimo kasike turahita tubimenya ni wewe muze tujye kumwakira tugende we tugenda ni wewe yo gahizi wow
komera Len yambi kaze neza gahizi we kaze neza pe gahizi we nukuri ndabona waberewe pe kaze neza rwose ubwo uko twari tumaze kwiba tugira ngo watubeshye nibyo hanyuma dore nguyu Andre shiri wanjye ibihe byose ndetse tukaba rwose tugiye no kubihamiriza imbere y'imbaga nyamwinshi murakoze yewe turabishimiye rwose kandi murakaza n'iwacu murakoze nanjye ndabishimiye nanjye rwose nibishimiye kongera kubabona gusa Alain yari yarakumbwiyeho none Imana yankoreye ibitangaza nibyo rwose mushiki wanjye uyu nguyu ari nawe nari nsigaranye mu muryango mbashije kuboneka mu birori bye nyuma y'igihe kinini nari maze mu munyururu yewe burya Imana ni igitangaza pe igitangaza buriya niyo yashatse ko bigenda gutya urabivuga se urabizi utayishima sinzi icyo yaba yishingikirije pe ayo nkuye ndahazi kandi niyo mpamvu nanjye nzahora nyisingiza wumva se sheri ngaho rero muze tugenda abone n'ababyeyi banjye bamusuhuze reka yewe banamenyane nubwo ari akanya gato gahizi tugenda usanga ababyeyi ba sheri wanjye dore bahagaze hariya hanze maze baramutse dore n'isaha iri hafi kugera baramutse vuba vuba nta kibazo dukomeza none impungenge zacu ndabona zishize simbona se wa muntu bari bategereje ahageze ndabona banaje hano da haze turamukanye twegera abandi bari bataduhamagara bakatubura da ariko uko mbona rero namwishimiye cyane ra wagira ngo ni umuntu basanganywe urabona ukuntu arimo gutwenga nawe ra odeta we ode ibi ni ibiki mbona wikanze bigenze ni ibiki we mana yanjye we ndakwirwa hewe ubwo umuntu n'umubona odeta we ntumubona ntibishoboka ariko data we ndarigushije we niko ese kumbona tugeze hano mugasa n'abakubiswe n'inkuba bigenze bite ariko nanjye biranyobeye gahizi dore rero uyu ni data bukwe naho uyu nguyu ni mabukwe ni ababyeyi ba Andre bose babyeyi ba Andre namwe dore ni musaza wanjye wari umaze igihe kinini afunzwe gusa nyine Imana yatugiriye neza none umunsi wacu ugeze yarekuwe uyu rero niwe wenyine nari nsigaranye mu muryango wacu wose nabasuhuze rero kandi nizere ko ari bubishimire nawe gahizi ko mbona nawe uhindutse bigenze bite uwase na ko Alain uyu ni wongeye ko bukwe cyangwa ndarota uyu ni mabukwe ahubwo se aranamuzi cyangwa rwose ndumva ntazi ibyo mbona ibyo ari byo ariko mama bigenze bite niko mama bigenze bite wadusobanuriye Alain ibyo wateguye ntibishoboka niba ibyo mbona ari byo koko uvuze ngo iki gahi ibyo ni ibiki urimo uravuga ushatse kuvuga iki ubwo ngubwo mana yanjye mana wandemye ukangeza noneho ibindi abikizwa n'iki ubu utegeye koko we wirwe hewe yababa we niko wase usira bigenze ni koko mana yanjye ni wowe mbona nigeze kumenya cyangwa ni ahubwo si uyu musore n'uwaye koko ako se ni wa mwana nako reka mbedetse ariko rero mwa bantu rwose uko mubona hano njye sinzi niba ibyo mbona ari byo rwose cyangwa ari inzozi unayobeye rwose iyo byerekera pe hagati y'abantu barimo ikintu ntazi rwose ntusobanurire ni ukuri nanjye rwose ndumva nashobewe pe baravuga nk'abaziranye ibyo ari byo byose hagati yabo harimo ikintu kuko mbere ataraza nta cyari cyakavuze si uko se cyane ndarikoze we Andre nifuje kutazakubabaza mpisha ikinyoma none biranyangiye we umva we umva mwana wanjye rwose urukundo rwawe narenene ruhemukiye nako ninjye wabikoze mbere hose ugize ngo iki mama ugize ngo iki koko ayo magambo uvuze sinyasobanukiwe rwose ruhemukiye bana wanjye we uvuze ngo iki bana wawe ntabwo ngiye no kubyumva rwose uwase nyumva neza tega amatwi birantunguye biranashimishe kongera kubonana nawe nyuma y'imyaka myinshi ariko nanone
binteye urujijo kubona mushiki wanjye ari ugiye kubana n'uyu mwana nako kandi uzi igihango dufite ariko mama ibi bintu ni ibiki koko mama ni wowe mbaza mbwira wowe n'uyu muntu mufite ibyo muziranyeho ni ibiki koko mwana wa mbwira wimisha n'ibigishobotse niko mama ugize ngo iki koko mama ugize ngo iki koko ntibishoboka habe na gato ibyo uvuga ni ibiki koko mama ni ibiki mama ntabwo ugiye no kubyumva rwose dore mwana uyu gahizi ntabwo ndasaba imbabazi juvenali rwose twabanye ikinyama cyamaze imyaka n'imyaniko none umunsi nta kundi biramenyekanye gahizi niyo mwana twabye uvuze mu kigo aka nakumira rwose nizeye ko nzabona imbabazi zawe ariko nta kundi byagenda uyu gahizi niwe se ukuru byaranzire kubeshya mbana nawe ntwikidaye nirinda nuko wabimenya ukandakarira cyane none dore bitumye nibabarira mwana wambabarira rwose kandi nawe nagusabye imbabazi n'abahishe ibanga are uyandere mwari mugiye gushingana n'umwisenge neza wawe nta kimwe gishobora kuntandukanya na ande ndamukunda cyane ntabwo bishoboka nimugire ijoro ryiza.